Nkimuhamagara amubwira ati: "Chéri rero," ati, "cyagiye turyamana nasanze naratwite." Yahise akuraho telefone, amuhamagara ntanyitabe. Njya ku ishuri, nibwo namenye ko ntwite. Ndamuhamagara, namubwira ngo ndatwite. Kuva ubwo yahise akuraho na telefone. Nyuma yo gufatwa ku ngufu, ubuzima buramugora, ananirwa kwiyakira, atangira kujya yiheza no kwigunga. Nyuma biza kuza kurangira yiyatse ubuzima. Ubwo ngeze iwabo, mama we arambwira ngo nimwihorere, ndeke kumurega, ngo tuzaba tubyumvikanaho, ngo nimbyara umwana ngo bakareba ko hari aho bahuriye. Aranyoshya ngo ningiwe, maze kugerayo arabinsaba, maze turabikora. Nahise mpakura inda. None n'ubu ngubu iyo mubwiye ko nabyaye ntabwo ajya anyumva. Hari undi ufite icyo abivugaho? Rumaga. Njye ntacyo mbivugaho. Benshi hanze aha n'inkirira hato bagendana ibikomere byahise hizo ntozo urugumo ubuzima bwanyuzemo akarongo kuva umunsi umubundikira rwoka kubikira urwibutso rw'igihe ubigerageza ntubigereho, uri muzi adashobora kuzibagirwa kiriho wamuteye umuhangayiko w'ubwonko, agendana iyo nkuru muhahise habye bihishe hanze aha, ntawe ubizi, yanga kuvuga ngo atiteza rubanda uri bumugire umusazi ngo nta kimenyetso. Iyi nkuru irandiza buri uko nyakiriye, nkumva nkawe nabahumba mukaryoza ubwo bunyamusozi, kuko iyo umwiciye ejo hazaza ari umuryango utezeho amakiriro n'igihugu urebye rwose ari uko mu bihe bigoye uzi iteka banyuramo n'amateka yahise atarababaniye byuzuye mutima muke ko kuba wibaza iki. Nta kindi mbivugaho. Ni kenshi numvisha ubuhamya bwa benshi bw'abarira batakamba bati: "Muzatuvuganire, ibyo duhura nabyo ni amarorerwa." Na kuba murebye dupfa buri munsi tukazuka, amanota bamwe ducyura ku bigo twigaho uruye ntangana n'ayo tuba twakuriye bayahagazeho, ngo ibyabo ni impangu haba umwe agatukisha bose ayimfura. Mu mbabarire nako mwicare mwige ibi bijye mu byo mwigisha. Ibi mvuga ubyumva nk'inkuru bitaraba kwawe. Mu bigo byinshi ngo harimo za gasutamo, nta indulgence, ngo nta la benevolence, ngo niba utabashije gutanga 10% iryo juru ry'abahanga uzaryumva nk'umugani mu bizi, uzaherekeza abandi bizamuzabikora ariko ntuzatsinda. Umwe muri bati: "Twarakandagiwe, abenshi turumagiwe, ndi uwarorokotse, ibyo nkubwira ndabizi, mvuze abo rutwara sinava mu mibare." Ni inzira yose, imihanda yuzuye ibyapa, dore umino kurambagira ugere n'inyuma ya Gisanga sakari mu bigisha n'abavura, ngo nuka bumwe agatukisha bose inyamibwa. Mu mbabarire bimbisubiyemo, nzi ko abenshi mu byumviye muri bwumirwe nkanjye, byakaburiye ibiri amahembe bigasibira inkungu. Murabizi sinazindukira kubanikaho, mbizi ngeni muduhatse gusa ishyano rimarwa na Gashyantare, umugani wo Mutarama. Ingaruka zo guhisha urubavu wamunzwemo, nzi ko izo benshi muri mwe muzindusha. Ikirayi kimwe kibuza ikigega umuhinzi iyo adafatiranye, zajemo ituze ubuko amavuriro hanze ngo agwira, niko indwara nshya zivuka umunsi ku wundi. Bamwe ntibasuzuma ngo ibyo bafite mu maraso, ngo upfa kuba yakubengutswe mu bisubizo urarembye, n'imiti yo kukuvura yibika iwe. Akenshi unarebye ku isoko yarahenze, ni ku kiranguza abanyantege nke ntabahenda. Impyisi ishaka kukurgira abanza ikakurigata. Wowe muhe nomero, consultation izakomeza, wamusuye cyangwa muhure ejo azakubwira icyo wakora. Indwara z'ibiherezo ngo baziboneye umuti ngendanwa masikini. Mu gihe igihugu cyose gihangayikishijwe n'inyiturano ya ntayo twahawe, bene Imana barokora ubuzima bwa benshi ntibarya, ntibaryama, baratoba imyanda n'imyavu, icyorezo kije ntibagihunga, ibyo amaso atinya kubona bo babyirizamo imitima, basana basanasana inkomere n'indembe. Naho giho niwe ari aho nizanshimira, ndakuvuye urakize nk'aho bitari mu nshingano ziwe. Masikini surubone ko kutagira umutima, ntunakunde igihugu, ntiwakubaha iryo zina ngo wumve ko hari ubupfu rugomba iyo nzu. Njye ntacyo mbivugaho. Ngo si abo bonyine kandi, hanze aha ni iryaguye bakabaye bagira akabaranga isi yabo ibirabagwe, ngo impano zimwe ino ntizakura zidaciye mu kirago, ngo na bamwe mu mureberaho bagendana ubwo buhamya, buri umwe yatuye akavuga wakumirwa rwose. Indi ngingo irya nkumva narwaye isereri, mwatumye abana batinya abagabo, nkunda mugayo ubu, ngo nta mukobwa wakugisha inama azi ko bitari burangirire aho, nta n'uwana kwa kundi bufasha, ngo niteguye guhakana ubugora bo mutangirije imitima, mwabangirije imibiri, nta muhabura zambe na ngaye maskini iyambanye inganzo y'umujinya, imwe muzo nandikanye ikiniga hafi yo gutamarira mu bana badatewe ishema na ba se bavukaho bitewe n'ibyo bakoreye ba nyina babo, mu bakozi baturika bakari iyo bibutse ikizami cy'akazi. Nzengurutswe n'abacikirije amashuri bavuga ko abari abahisemo iyo kubaha, biyahuye ushize ubutuka, bararakayo bubatse babona nta yandi mahitamo, abagizwe ibimuga n'ibyo birumbo barera baganyirana niko bahisemo kubaho, bati: "Ntako tutagira ngo twigire natwe." Yewe unarebye hari intambwe yatewe, gusa iby'urugendo rwo ruracyari rurerure. Njye ntacyo mbivugaho. Njye ntacyo mbivugaho. Ukomere mukobwa, ndabizi urashoboye, humura nturi wenyine hanze aha, turi benshi barajwe ishinga no kukuvuganira n'ubuyobozi. Muhumure ntiburyamye, umwe wabahagije bamugira intangarugero. Ikindi bihinduka iva kuri wowe ubwawe. Shikama wumve ko uri umunyembaraga, nawe barandya bakantamika, ibyo ni ubunyamusozi. Buri k'igiciro kigira igiciro cyacyo. Ibyo kumva ko ay'ukwezi wayakorera ijoro rimwe ukagenda uyaguha, wabizi ko yategereza ukwezi, natakubyaza umwaka uzanga yankwene kuta ibitari wowe, byose bigenda ubireba. Icya mbere banza wicare ubuzima buhe intego. Ikindi niba byarabaye buhuka, iryo si ibanga, egera uwo wizeye nk'inzobere mu biganire ni kugukira. Humura birashira, humekamo. Ikaze mu buzima bw'uburenganzira bwawe ya Trot. Ndi umunyembaraga kandi ndashoboye, ndi umwe mu b'igihugu ejo gitezeho amaboko, ndi umwe mu b'abakuru bazafatira urugero, ndi umugore ariko kandi ndi umugabo, nturi umuntu bwashize narabikubwiye, bityo komera mukobwa, ikomereho.